mu mibereho ya buri munsi y'umuntu. Hari urusobe rw'ibintu bitandukanye yifatisha kugira ngo abeho kandi abeho neza mu buzima yishimiye kandi bwiza. Muri urwo rusobe rw'ibintu bitandukanye, hari ikintu gihebuje cyabasha ubuzima bwiwe bwose: umuziki, musique cyangwa se music. Hari abantu benshi umuziki wabaye nk'ikiyobyabwenge, ntacyo bakora batifashe umuziki. Umuziki usa nk'igisobanuro cy'ubuzima bwabo. Muri make, nta muziki nta buzima. Niyo mpamvu se usanga abantu benshi bavuga ko umuziki ari igisobanuro cy'ubuzima. Ese ni gute umuziki ari urukingo ndetse umuziki ukaba n'umuti w'indwara zitandukanye ku buzima bwa muntu? Ibi byose nibyo tugiye kurebera hamwe. Turebe ibyiza by'umuziki ku buzima bwa muntu. Turebe ngo ni akahe kamaro umuziki ufitiye ubuzima bw'ikiremwamuntu. Nitwa Karemera Patrick aka Jordan by Ikaze. Hagati niba utarakora subscribe, ndakwibutsa gukanda subscribe kugira ngo ubashe kwirebera video zacu zitatambutse cyangwa se izindi kintu cyo tubageza umunsi ku wundi. Bye Ikaze. Nk'uko twari twarabasobanurije hejuru, tugiye kugaruka kuri byinshi. Umuziki ufasha umubiri wacu byinshi byinshi nyuma y'umuziki ku buzima bwacu. Burya ngo umuziki ushobora gutuma amaraso yawe atemba neza mu mubiri. Utigute rero, kumva umuziki bizanwa umunezero muri wowe. Ibi bigatuma imiyoboro yawe y'amaraso yaguka ndetse kandi amaraso akiyongera akanatemba neza muri wowe. Ibi kandi bishimangirwa na kaminuza bita Mellon University yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yagaragaje ko ingano cyangwa igiteranyo cy'imiyoboro y'amaraso yawe yo mu kaboko yiyongeraho 26% nyuma yo kumva umuziki ukunda, kumva umuziki uhwanye n'ibyumviro byawe, umuziki wawe n'amarangamutima yawe. Ikindi kandi iyi kaminuza ikomeza kugaragaza uburyo umuziki ari imwe mu ndwara zimwe na zimwe ikiza, harimo indwara z'umutima. Ibi byose byagaragaye ku bipimo 1400 by'abantu bari barwaye indwara y'umutima, bagasanga barakize nyuma yo kumva no gukurikiza amabwiriza kumva umuziki bakunda. Ndetse kandi ngo uyu muziki ushobora no kuba wafasha umuntu kugabanya indwara y'umuvuduko w'amaraso, amaraso akaba yakongera agatemba neza, akaba yakongera agasubira mu miyoboro yayo neza. Umuziki bakunda cyangwa se n'amarangamutima yabo, burya ngo niwo ubafasha. Ikindi kandi burya ngo umuziki ukunda, umuziki uhanye n'amarangamutima yawe, burya ngo ushobora gutuma urya ibiryo bike kuruta ibyo waryaga mu gihe nta muziki uri kumva. Ibi bigaragara neza ku mugabo witwa Hadi ufite resitora ye ahantu mu mujyi umwe. Yahaye bamwe mu bakunda kurya ibiryo bya ninjoro muri resitora yiwe, nuko abashyiramo indirimbo zikoze mu njyana ya jazz ndetse kandi n'amatara acana ku buryo yari afite urumuri rukeye. Ibi byatangiye rero uyu muziki watumye aba bagabo barya ibiryo bikeya cyane bingana munsi 18% y'ibyo bari basanzwe barya mu gihe nta muziki bumvaga. Muri make, kurya harimo umuziki ukunda uhanye n'amarangamutima yawe byatuma ibyo waryaga bijya ku kigero cyo hasi. Ibi bisobanuye ko neza neza ko ba bantu barya bakabyibishwa n'uko bari ibiryo byinshi, burya umuziki nawo watuma bagabanya indwara z'umubyibuho. Muri make, burya ngo umuziki wagufasha kuba warya ibiryo bikeya.
waruzi ko se burya umuziki ukunda cyangwa injyana ukunda bishobora kuba byatuma utuza cyangwa se ukikaruma nk'uko benshi babyita ugasanga muri we uratuje nta mujinya nta rwango nta mwiryane cyangwa se ihungabana muri wowe ese nibyo ibi byose bishimanywa na kaminuza imwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bita Ohio State University ubushakashatsi bw'iyi kaminuza bwagaragaje ko kimwe cya gatatu cy'abantu bumva umuziki cyangwa indirimbo ihwanye n'amarangamutima yabo byabagabanyirije umubabaro agahinda ndetse bituma muri bo batuza ndetse kandi uyu muziki ukabongerera ukwihangana muri bo batari basanzwe bagira niba ari wa muntu wateraga hejuru cyangwa se ari wa muntu wakunda guhangayitse wigunze ibyose biragenda ibyose bikaba bitewe n'umuziki nta muti cyangwa urukingo baba bamuhaye ahubwo ni umuziki wabiteye byumvikana ko neza umuziki waguhindura imyitwarire yawe wahindura ndetse n'imigirire yawe ibi kuko bigaragara niba ni wa muntu ukunda kumva indirimbo zigendera hejuru muri make ziba zikubita cyane nk'uko abishyigiye babyita ukaba wazumva kuri wa muntu utuje ukunda kwigunga muri wowe utangira guhinduka ugatangira gushabuka ndetse no gukorana ibakwe byumvikana ko neza umuziki watuma utuza cyangwa se uzamuka hejuru reka dukomereze no kuri byinshi byishimo y'umuziki abantu dukunda abantu twumva burya ngo umuziki abantu baririmbiye mu itsinda cyangwa se abantu bahuriye mu ruhuri rw'abantu bari kuririmba bibongerera ibyishimo umunezero muri bo bikaba byatuma bahora bafite akanyamuneza mu maso yabo ibi abashakashatsi bo mu Bwongereza babigaragaza neza ko bafashe ibipimo bingana na 325 by'abantu barimbiraga mu itsinda cyangwa se muri korali ndetse kandi n'abakinnyi bakina mu makipe bigaragaza ko umuntu wese uba uri muri iryo tsinda abasha kugira umunezero ibyishimo mu buzima bwiwe kuruta uko yaba ari gukora ibintu bye wenyine aba ari gukina wenyine cyangwa se yaba ari kuririmba wenyine ibyo bakunze kwita kariyeri solo ndetse kandi bakomeza kugaragaza ko mu gihe muri kuririmbira mu ikorali imwe byongera cyangwa se bigatuma iryo tsinda baririmo barushaho kwiyumvanamo bakumva ubumwe muri bo ndetse bakanakundana byumvikana ko neza burya indirimbo cyangwa se injyana ukunda kumva ihwanye n'amarangamutima yawe yatuma ugira urukundo ibyishimo ndetse n'umunezero muri wowe ahantu hose uri ukarangwa n'akanyamuneza mu maso yawe byinshi byiyongereho kandi kuri bimwe twagiye tubona haruguru byishimo y'umuziki dukunda umuziki dukunda kwiyumvira turi benshi ugiri mu kazi kawe gashobora kugenda neza kagenda vuba na vuba kandi kakihuta mu gihe waba uri kumva wa muziki wikundira wa muziki uhwanye n'amarangamutima yawe mu gihe uri mu kazi ugashyiramo umuziki wishimiye kandi wahisemo ibigufasha kuba akazi kawe kakwihuta kakagenda vuba na vuba kandi neza cyane birushijeho muri make akazi ugakora nta mvune ugakora kandi nta kunanirwa ndetse kandi neza dore hano hari urugero rwiza rubisobanura hari ubushakashatsi bwakozwe ku bantu bakunda gukora umukino wo kwirukanka basiganwa ku maguru bakunze kwita ba trede ubushakashatsi bwagaragaje ko ahantu birukankaga hangana kilometero
iminota bari basanzwe bagenda batari kumva umuziki. Mu gihe bari kumva umuziki rero, iyo minota bagenda yaje kwiyongera ku buryo bugaragara. Bisobanuye neza ko ibi byose ntabwo byatewe n'imbaraga, ntabwo byatewe n'ikindi kintu, ahubwo ni uwo muziki bari bari kumva wabateye kwihuta, bakagera aho bari basanzwe bagera mu minota mikeya, bakagerayo kandi nta munaniro bafite nk'uwo bari basanzwe bagira, ndetse kandi bakaba baragezeyo bumva umubiri wabo ukimeze neza, nta mavunane bafite. Ndetse kandi ubushakashatsi bwakomeje kugaragaza ko mu mujyi waba uri gukora akazi kisubiranyamo cyangwa se akazi uhora usubiramo, urugero nk'akazi ko bakunze kwita filing documents cyangwa se checking email, aka kazi gashobora kugenda neza kakihuta kuruta uko wagakora mu gihe nta muziki cyangwa se kuruta uko wagakora utuje. Ubu ni ubushakashatsi bwagaragaje ibi byose tutanze hejuru nk'urugero. Ikindi kandi University bita Kona yakomeje kwerekana ko mu gihe uri kumva umuziki wikundira uhwanye n'amarangamutima yawe, bifasha kuba wakorera hamwe n'abandi ndetse kandi no gufatanya mugafata ibyemezo byiza kandi bikwiye, bituma itsinda urimo ryaba ritera imbere cyangwa se aho mwamurikamo bose batera imbere. Byumvikana ko neza umuziki watuma mufatanya mugakora ibyo bita cooperative cyangwa se cooperation mu ndimi z'amahanga. Ibi rero mwabyumvishe, buriya ngo uramutse uri kwikorera akazi kawe ukabasha kuba washyiramo wa muziki ukunda, waba ari muri ekuteur cyangwa se ukawushyira muri radio, byagufasha kuba akazi kawukora kagenda neza kandi kakihuta. Akandi kamaro k'umuziki ku buzima bwacu, buriya ngo ku bantu barwaye indwara ya stress cyangwa se umunaniro, umuziki waba umwe mu miti myiza cyane yabafasha kuba indwara yabo yagabanuka ndetse ishobora kuba yanakira mu buryo budatwaye amafaranga, mu buryo butanabavunnye kandi mu buryo wabyikoreye. Buriya ngo umuziki wikundira, umuziki wahisemo kwiyumvira gukora ku mutima wawe, umuziki uhwanye n'amarangamutima yawe, wagufasha gukira indwara. Ibi bintu nibyo wabyumvishe neza, bishimangirwa n'ubushakashatsi bwakozwe mu 2010 bwerekanye ko abantu bakunda kumva umuziki bihitiyemo umuziki uhwanye n'amarangamutima yabo, mu gihe bari gukoreshwa massage ku mubiri wabo, uyu muziki wabafasha kurwanya indwara cyangwa se kurwanya bimwe mu bibazo byabugarijwe, harimo uyu munaniro twavuze, umubabaro, agahinda ndetse n'ihungabana ku buzima bwabo. Ibintu byose byagabanuka mu gihe waba uri kwiyumvira wa muziki ukora ku mutima wawe. Ibi byose ubushakashatsi bwakozwe muri 2010 bwavuze ko bishobora kurangira nyuma y'amezi 3 ubikora neza neza buri munsi kandi ubikora mu buryo bwiza. Uramutse ufashe buri gihe ukumva wa muziki uhwanye n'ibyifuzo byawe kandi bagakorera masaje, ngo indwara ya stress yaba amateka ku buzima bwawe, yagenda nka nyomberi wagitangira kuyivuga mu mateka ko hari indwara yaba yarakwatatse. Muri make, umuziki wagufasha kurwanya indwara ya stress ku buzima bwawe ikabuhindura, bitarinze kuba wafata imiti, bitarinze kuba byagutwara amafaranga menshi. Umuziki wabigukemurira. Wari uzi ko umuziki wifashishwa mu gihe bari kubaga? Nibyo, wabyumvishe neza. Ahubwo wakibaza uti ni gute rero ibyo bintu bikorwamo? Mu 2015 abahanga bemeje ko kumva umuziki mbere y'uko bakubaga cyangwa se mu gihe bari kukubaga, ndetse kandi no mu gihe bakubaze
Ibi bigabanya igipimo cy'ububabare umuntu agira mu gihe nta muziki yaba ari kumva. Mu gihe bamubaga nta kintu kimwe ari kumva. Ibi byasesenguwe neza ku bipimo bingana na 73 by'abantu bari babazwe. Byumvikana neza ko umuziki ari ingenzi mu byerekeranye n'ubuvuzi by'umwihariko mu kubaga. Mu gihe waba uri kubagwa ugiye kubyara, mu gihe uri kubagwa, mu gihe bari kukuziramura cyangwa se n'ahandi hantu hagiye hatandukanye bikina ko bakubaga, byaba byiza mwifashishe umuziki. Ariko ntabwo ari umuziki wose ubonetse, ahubwo ni umuziki uhwanye n'ibyumviro byawe, umuziki ukora ku mutima, umuziki uhwanye n'amarangamutima yawe, burya ngo wagufasha kuba ububabare bwose wumva bwagabanuka. Muri make umuziki aho ngaho uri gukora nk'ikinya, kuko tuzi neza ko ikinya cyifashwa mu kugira ngo utumva ko ari kukubaga cyangwa utumva ububabare bwo kubagwa. Umuziki rero nawo wagufasha kugabanya ubwo bubabare bwose. Umuziki ni ingenzi, ni ingenzi cyane mu gihe uri kubaga. Umuziki ni ingenzi cyane ku buzima bwa muntu, ku buzima bwa buri munsi. Ibi bishimangirwa neza nuko ngo burya kumva umuziki ukunda uhwanye n'amarangamutima yawe yongera ikigero cyo guhimba ibintu bitandukanye kandi bishyashya muri wowe. Ese ibi nibyo? Ibi ni ukuri cyane, kuko abantu mu gihe bari kumva umuziki bakunda bizamura ikigero cyo guhimba ndetse no gutekereza ibintu bishya kandi bitandukanye kuruta igihe bicaye batuje nta muziki bari kumva, kuruta kandi igihe bicaye bari kuganira n'abandi. Tugende ku bushakashatsi bwakozwe n'ibi bihugu bikurikira, Ubuholandi ndetse na Australia, bugaragaza ko umuziki ufasha ubwonko kongera ubushobozi bwo gutekereza, ndetse kandi umuziki ufasha ubwonko kuruhuka neza kandi bihagije. Ariko ibi byose biba iyo utashyizemo volume nyinshi, volume ku rwego rwo hejuru. Ibihugu kandi bikomeza kugaragaza ko burya ngo umuziki ukunda, umuziki ukora ku mutima, uvubura zimwe muri hormone cyangwa se utunyangingo dutuma ubwonko bwawe bukura, ubwonko bwawe bugira utunyangingo dutuma butekereza vuba kandi butekereza ibintu bishyashya, butekereza ibintu bikomeye ku buzima bwawe. Byumvikana ko neza burya umuntu wumva umuziki akunze kandi umuziki umufasha gutekereza, ashobora kuba afite ubwenge kandi n'ubwonko bwagutse kuruta wa muntu utabasha kumva umuziki, utabasha guhurira mu bitekerezo bye n'umuziki. Muri make kumva umuziki bizagufasha gutekereza cyane no kureba kure. Ikindi kandi burya ngo abantu bumva umuziki niba abantu uzasangana udushya, niba abantu uzasangana ibintu bishyashya kandi b'ingenzi bikomeye ku buzima bwabo. Ibindi birenzeho, umuziki ufasha umuntu mu mibereho ya buri munsi. Burya ngo imbaraga wiyumvamo cyangwa se ubushobozi wiyumvamo gukora ibintu mu gihe uri kumva umuziki, izo mbaraga zose cyangwa se ubwo bushobozi bwose bwo kumva wakora buri kimwe ziterwa no kuba uri kumva ya ndirimbo cyangwa se ya njyana ukunda ihwanye n'amarangamutima yawe. Ibi ni ukuri, izi mbaraga zose n'ubushobozi bwo gukora ikintu ziterwa no kuba uri kumva za ndirimbo wikundira.
ibyose bishimangirwa n'ishuri rimwe rikora ubushakashatsi butandukanye ku muntu. Ryerekanye ko kumva umuziki uhwanye n'amarangamutima yawe bifasha kugira umurava, kandi umuziki ufasha kugira umuvuduko mu byo ukora kuruta gukora nta muziki mu gihe ukora utuje. Ngo umurava ndetse n'umuvuduko byose ukoresha mu gihe kumva umuziki byose biterwa n'uwo muziki, ntabwo haba ari ahandi hantu biturutse, ahubwo n'uwo muziki bigufashamo. Gukorana ibintu n'imbaraga, gukorana ibintu byawe n'umuvuduko mwinshi aba ari isoko yo kumva ya ndirimbo wa muziki yanjye ukunda cyane. Muri make umuziki wagufasha kwiyumvamo ubushobozi, umurava ndetse n'umuvuduko wo gukora ibintu utatekerezaga, kuruta kuba wakora ibyo bintu byose nta muziki. Ubundi buryo bwa nyuma, umuziki ufitiye akamaro kiremwa muntu mu buzima bwa buri munsi. Burya ngo umuziki ufasha gusinzira neza. Wakibaza uti ibi bikorwa bite, bigenda bite, biba ryari? Kumva umuziki mbere yo kuryama bigufasha gusinzira byihuse kandi neza, ndetse kandi bikurinda kwicura cyane mu ijoro mu gihe uryamye. Ibi bigatuma ubyuka mu gitondo wumva waramutse neza, umeze neza, nta mavunane ndetse nta n'umunaniro ufite. Ibi rero bikaba biba mu gihe waraye wumvishe umuziki mbere yo kuryama. Tugende ku bushakashatsi bwakozwe n'ikigo gishinzwe ibyerekeye no gusinzira bita Nations Sleep Foundations. Mu bipimo byafatiwe muri Taiwan, abahanga mu bijyanye n'ibibazo byo gusinzira bagaragaje ko abantu bumvishe umuziki iminota 45 mbere y'uko baryama, baje gusanga amasaha baryamaga hiyongera 35% ku ijana ku masaha bari basanzwe baryamamo ku munsi. Byumvikana neza ko buriya ngo umuziki ni umuti w'ibitotsi, ni umuti wo gusinzira neza. Babantu baryama mu ijoro bakabura ibitotsi, babantu baryama mbere yuko baryama bakamara nk'isaha yose batarasinzira, babantu babyuka bafite amavunane. Dore umuti mwiza wagufasha gusinzira neza, burya muziki nawe urimo. Bitagombereye ikiguzi, bitagombereye kuba byagusara amafaranga menshi. Muri make umuziki ni umuti ibitotsi cyangwa gusinzira neza. Ngayo nguko, ngibyo byinshi byishima y'uyu muziki, ngibyo byinshi uyu muziki ufasha umubiri wacu, ufasha ubuzima bwacu. Umuziki ni ingenzi, umuziki urafasha. Niba utajya ukoresha mu buzima bwawe buri munsi, iki ni igihe tangira wifashisha umuziki mu byo ukora byose. Ufite igitekerezo, inyunganizi cyangwa se hari icyo ushaka twaza gukora ubushakashatsi, waca muri comment ubundi ugasiga igitekerezo cyawe. Ndetse kandi niba utarakora subscribe, ndakwibutsa ukana subscribe kugira ngo ujye ubasha kureba byinshi tubageze umunsi ku wundi. Mwari kumwe nanjye Jordan Patricks.